Yes, reka nizere yuko umeze neza wowe wamaze gukora subscribe kuri Sano Empire. Nawe utari wabasha kubikora ariko ukaba ugiye kubikora, nawe bikugendekere gutyo. Ni iby'agaciro gakomeye cyane ko barasize support yawe, subscribe kuri Sano Empire. Imana ibiguhera umugisha. Abasanzwe bamenyereye Sano Empire, tubagezaho amakuru agiye atandukanye, haba mu buzima busanzwe, muri politike, muri showbiz ndetse no muri gospel, tutibagiwe no muri siporo. Ahabonetse inkuru aho ariho hose tuzibagezaho mu ba mbere. Ni kuri uno munsi rero twanyarukiye mu makuru ari kuvugwa mu gisata cya gospel, ariko akaba ari kwibanda ku itangazo ryasohowe n'ubugenzacyaha bw'u Rwanda, RIB. Mbere y'uko rero tuvuga ku bijyanye n'ibyo RIB yaba yasohoye ku bijyanye na gospel, cyangwa se murabizi yuko hamaze iminsi hari gucicikana inkuru nyinshi ziri kuvugwa ku ifunga ry'isengero hano mu Rwanda. Insengero zafunzwe akaba ari insengero nyinshi cyane, ndetse n'izindi zikaba zaragezeho ku rwego rwo kuvugwa yuko rwose zitazongera gufunguka ukundi bitewe n'uko zigiye kuba zasenywa. Amakuru ari kuvugwa rero kuri uno munsi ni amakuru rwose ari kwibanda kuri bamwe bari bashinzwe zino nsengero, aho bigaragara yuko rwose bakomeje kunyereza imitungo y'abaturage kandi nta n'igikorwa gifatika gifitiye sosiyete cyangwa se rubanda cyangwa se abakirisito umumaro, bitewe n'uko rwose bakomezaga kubakonsoma bishyirira mu bifu byabo, ndetse abandi bikoreramo ibibashimisha, ibibanogeye, n'abandi rwose bari kwicira isazi mu jisho kandi byitwa ngo bari gufasha umurimo w'Imana. Ibyo rwose leta yarabirebye, ni naho nyakubahwa Perezida wa Repubulika yavugiye yuko rwose batagomba gukurikira, cyangwa se umuntu akaza yitwaje ibindi bintu bidasobanutse, ubundi rero n'abandi nabo bagakurikira, ugasanga bibaye ibindi bindi. Bisobanuye yuko rwose aba bapasiteri bari bashinzwe zino nsengero, bitewe n'uko bamwe na bamwe bari bamaze kugenda bitwara, leta y'u Rwanda, kuko ireberera umuturage uwo ari we wese kandi ikunda umuturage wayo, yararebye isanga rwose aba ari abambuzi cyangwa se abesikoro cyangwa se abajura bihishe inyuma y'ijambo ry'Imana bagamije gutuburira abaturage. Leta nayo irabate rwose ibi bintu ntabwo twabyemera, bimwe na bimwe bigomba guhinduka. Ubundi rero ikindi gisigaye kikaba ari ukureba ngo insengero nzima cyangwa se insengero zifitiye umumaro abaturage nizihe, kugira ngo babashe kuba basenga ariko bizewe cyangwa se bizeye umutekano, apana babandi birirwa bavuga ngo igikomye icyo ari cyo cyose, icya cumi n'amaturo, dore uko bigenze, icya cumi n'amaturo, amaturo y'ishimwe, ibiki byose. Ibyo leta rwose ntago ibishyigikiye habe na gatoya, bitewe n'uko ni ugushushisha cyangwa se gushushanya abaturage kugira ngo na duke bari bafite batwitwarire. Murabizi yuko rero muri za nsengero batangaje rwose zitazafungura ukundi, hari zimwe na zimwe zagiye ziba zitujuje ibisabwa, ndetse leta yakomeje kugenda igaragaza yuko rwose umuntu utarize ibijyanye n'iyobokamana adakwiye kuba rwose ahagarara hariya ngo agire titire cyangwa se agire ya matitire yo kuvuga ngo ni ababishopu, abapasiteri, kandi atabifitiye ububasha. Ibyo ngibyo rwose ibyo nabyo leta yarabyanze. Ngayo nguko rero ubushinjacyaha rero nabwo bwavuze yuko uko byagenda uko ariko kose abirirwaga baturisha kandi abandi baturage babo cyangwa se abakirisito babo bari kwicira isazi mu jisho, iraje ikabikurikirana. Murabizi yuko na Pasiteri Yongwe ikintu yazize ikintu kijyanye n'ituro, ndetse nyuma yaho avuye kugororwa rwose abona yuko ibyo yararimo bitari bikwiye. Gusa uyu mupasiteri Yongwe yavuze ijambo ryiza abantu benshi batatinzeho, ngiye mpora mwibukiraho. Uyu mupasiteri yaravuze ngo baratujijishije batwubakana imiturirwa, batwubakana iki, ngo naho twebwe turacyari Muri ibyo ngibyo, ubu iki ni cyo gihe kugira ngo tujijuke, tubashe kuba twakirebera, tubashe kuba twamenya ibyo dukurikira n'ibyo tudakurikira, umenye aho ibyawe biba biri kujya. Apana kugenda ukurikirana abiyita ngo ni intumwa z'Imana kandi ari abambuzi bahinduye sisiteme. Wakoze cyane rero kuba wamaze kureba ino videwo ukaba uyigejeje iki gihe, ni iby'agaciro gakomeye cyane. Naho njyewe ukugezaho amakuru ya buri munsi ni Sano kuri Sano Empire. Sano Empire musanzwe muyimenyereye yuko ibagezaho amakuru agiye atandukanye, haba mu buzima busanzwe, muri politike, muri showbiz. Icyo nagushishikariza wowe ni ugukora subscribe kugira ngo utazajya ucikwa n'ibiganiro cyangwa se inkuru zigiye ziri gucaracara ku mbuga nkoranyambaga, kuko Sano Empire igenda izibagezaho mu ba mbere. Ni iby'agaciro nawe kuba warashyize support yawe kuri Sano Empire, ukaba warashyizeho n'iyo nzogera notification, kandi na comment na like zose, byose biba bikenewe kugira ngo tubashe kumenya yuko rwose ibyo tuba twakoze hari aho biba byageze. Ni iby'agaciro rero, Imana ikomeze kubampera umugisha kandi ikomeze kubashyigikira mu byo murimo ibyo ari byo byose. Ni iby'agaciro katoroshye cyangwa se gakomeye cyane kuba muri mu muryango mugari wa Sano Empire. Imana.